Ni inshuro yacu ya kane twitabiriye irushanwa rya Tour du Rwanda. Cya mbere tubanje gushimira abanyarwanda badukurikirana kandi tugashimira n'abakiriya bacu, tugashimira n'ubuyobozi bw'igihugu uburyo bugenda budufasha muri iki gikorwa cyo kwifatanya mu kwishima no kwishimisha mu mukino w'amagare. So serivisi rero nshyashya tubafitiye, turacyari ba bandi ariko twongereye ibikorwa. Twazazanye amamashini agezweho akora branding, siritu abantu bafite amabanka, bafite amahoteli, abanyarwanda bafite ibigo byabo by'ubucuruzi, tuba brandingira ibintu ibikoresho byabo bitandukanye ku mafaranga meza, donc ku giciro cyiza kandi ku buryo bwiza kandi burambye. Ngira ngo warebye uburyo iyi Tour du Rwanda kuri inshuro isa yitabiriwe, by'umwihariko yajemo n'indege ngira ngo wabibonye. Uriya n'undi mwihariko twazanye, tugeze urwego tuburandinga indege, wayibonye uko yasaga neza, igaragaza ibirango by'ibigo bitandukanye. Biriya ni ibikorwa byacu, wabonye ukuntu ibigo bitandukanye bisa neza, byambaye neza, ziriya twazanye imashini zibikora neza kandi ku buryo bwihuse ku giciro cyiza. Twabwira abanyarwanda rero, nababwira iki, batugane dukorera ahandi muri TDM twakoreraga, ntabwo turahindura, wenda tugenda twagura ibikorwa n'ahandi, ariko kandi ikindi tukaba no kuri murandasi. Website yacu ni www.technomarketrwanda.com. Iyo ugiye kuri urwo rubuga ubona serivisi zitandukanye dutanga, yewe ndetse ukaba wanazisaba aho uri, aho waba uri hose mu gihugu cyangwa ku isi hose, ko hari n'abanyamahanga duseriva baje bitabire Tour du Rwanda bakadusaba serivisi bari mu mahanga banyuze aho ngaho. Abanyarwanda rero nabo ntibyabananira, abakunzi b'amagare basaba serivisi zacu barebe bahereye kuri Google bakajya kuri website yacu navuze technomarketrwanda.com, bakareba serivisi zacu tukazibaha kandi zikabageraho ku buryo bwihuse. Ubundi ni twebwe dukorera Cogebank. Cogebank ni twe tubambika, mwabonye uko bambaye, ni twe tubakorera ibyapa, ni twe tuburandinga ari amamodoka mwabonye, n'iriya ndege rero ni twe twayibakoreye, ariko tukaba twarikoze binyuze muri Ferwasi, aba bategura umukino w'amagare. Tukaba tunashimira Akagera Aviation, nabo ni abafatanyabikorwa bacu, turabakorera, turabashimiye cyane rwose, aho barumve ko tubashimiye, batugirira icyizere, tukaba brandingira ibintu byabo byose kandi bitugira umumaro, natwe bigatuma tuzahantu nk'aha tukifatanya n'abanyarwanda kwishima. Hari abanyarwanda benshi bambukaga umupaka bakajya mu bindi bihugu cyangwa bakambuka inyanja bakajya mu bindi bihugu gushaka serivisi Technomarket ikora, ariko ubu ndizera neza ko abenshi batakigenda, kubera ko tubirebera he, umubare w'abakiriya wacu wariyongereye. Bien sûr, kuba abakiriya biyongereye bivuga ko na chiffre d'affaires cyangwa turnover yacu yariyongereye uko twagitabira Tour du Rwanda, ariko n'uwo musanzu wacu twatanze mu kugira ngo abanyarwanda batabe bacyambuka igihugu bajya mu mahanga gushaka ibintu Technomarket ikora, ibyo nabyo byatwongereye agaciro ku rwego ntamenye uko mvuga, donc twagize agaciro ako twatanze n'umusanzu mu rwatubyaye.